Mbere yuko dutangira, banza urebe iyi video. Wajya ufata gufata video ukambwira. Ngira ngo iyi video, cyangwa se ngira ngo uyu muhanzi munamuzi. Uyu muhanzi bamwita Yampano. Ngira ngo yagiye akora hit mu gihugu, yagiye akora hit mu mwaka washize ndetse n'iyindi minsi yatambutse, ndetse muri iki gihe tugezemo. Ariko mbere yuko tuvuga kuri iyi video tumaze kubona, reka mbanze kukubwire gukora subscribe, ubundi ndaje mu kanya. Ngira ngo mubaje kureba iyi video tumaze kubona mu kanya, ni video Yampano ari kumwe n'umukobwa, bari mu cyumba bonyine. Ese iyi video yafashwe nande? Ese iyi video yafashwe na Yampano, cyafashwe n'uyu mukobwa, cyangwa se ni umuntu wabateze kamera? Ngira ngo murimo kureba iyi video, ni video murimo kugenda mwumva hirya no hino mu gihugu, barimo kuvuga ngo Yampano, Yampano, Yampano yashyize video hanze. Ese iyi video ni ibya nyabyo Yampano yakoze abishaka? Ngira ngo iyi documentaire mbagejejeho, reka mwite part 1. Mu kanya turakomeza na part 2, twumva ibyo Yampano yatangaje, cyangwa se twumva ikigiye gukurikira nyuma y'iyi video, cyane ko nyuma y'iyi video, iyi video itemewe n'amategeko. Gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni mu Rwanda ntabwo ibintu byemewe, ntabwo ibintu byemewe mu Rwanda. Ngira ngo nawe urimo kubona iyi video twayiciye, ko ntabwo dufite uburenganzira bwo gutangaza video y'urukozasoni mu Banyarwanda. Ngira ngo iyi video murimo kureba, iyi video twayiciye, ariko hari ibya nyabyo, ndetse nta burenganzira mfite bwo gutangaza ibya nyabyo. Mfite uburenganzira bwo kubereka iyi video gusa, iyi ngiyi ndimo kubereka hano aka kanya. Video ya nyayo ngira ngo muzagenda muyibona ku ma Instagram, ku ma Facebook ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ariko iyi video njyewe ntabwo mfite uburenganzira bwo kuyitangariza hano. Ariko nk'uko mumajije kubibona, ngira ngo nabashije kubishyira mu buryo bworoshye mubashe kubibona. Ngira ngo iyi video murimo kureba ukuntu imeze. Ese Yampano bino bintu we araza kubivugaho iki? Ngira ngo iyi video yatangiye gukwirakwiza ejo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 11 2025, ejo ku munsi wo kuwa mbere. Ngira ngo iyi video nibwo yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu benshi bakayibona. Ese bino bintu Yampano yakoze, yabikoze bishaka? Ngira ngo reka mpagarikire aha ngaha, kandi mwibutse gukora subscribe. Ndetse iyi documentaire yacu, cyangwa se iki kiganiro cyacu, reka nyite part 1. Mu kanya turakomeza na part, tubabwira ibyishimo y'iyi video, cyangwa se tunababwira ukuntu bimeze byose muri rusange, tubabwira n'icyo Yampano yabivuzeho. Murakoze, reka muze gukora subscribe, ndetse naha mu kanya tukomeza n'ibiganiro kandi gatanu ku kandi. Murakoze.